Ishyirahamwe Ibuka Bose Rengera Bose risanga amwe mu mategeko afitanye isano no kwibuka Jenoside n'ibyaha byibasiye inyokomuntu mu Rwanda harakubiyemo amatariki ahabanye n'ukuri ndetse no kugoreka nkana uko bimwe mu bikorwa byagenze n'igihe byabereye. Nahamagaye Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ni perezida w'iri shyirahamwe, mubaza icyo bashingiraho kuri izo ngingo. Muri iki cyumweru icyo kiganiro uvuze nagitanze kuri Radio Urumuri, cyari ikiganiro cy'igifaransa, kandi ibyo navuzemo nabitangiye na gihamya kuko nasomaga amategeko uko agenda akurikirana, nuko abwira abanyarwanda ngo imiterere ya Jenoside y'Abatutsi yo muri 1994, nako ntabwo bavuga ngo yo muri 1994, bavuga ko mu Rwanda habaye Jenoside yakorewe Abatutsi. Twese turabizi. Aho tudahuza nabo naho bagenda bakayobya amateka, bakavuga ko iyo Jenoside yatangiye ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 mu 1990. Aho rero tukavuga ko niba guverinoma ya Paul Kagame igenda ikicara igakora amanama ikaza gufata icyemezo cyo gutekinika amateka y'abavandimwe bacu, ababyeyi, inshuti bambuwe ubuzima muri Jenoside, nuko biba bifite impamvu. Ubwo rero nakwibutsa gusa ko iyo ngingo uko bayitekinitse bayihindagura batyo iri mu itegeko rishyiraho FARG, cya kigo gifasha abacitse ku icumu rya Jenoside. Itegeko rihana abapfobya n'abahakana Jenoside yakorewe Abatutsi n'andi arebana no kwibuka no kuha agaciro inzirakarengane z'Abatutsi. Twakomeje kubitekerezaho, tubaza ababikoramo mu Rwanda impamvu babigenje batyo, batubwira ko nabo ubwabo batabyumva neza kuko byaturutse muri guverinoma. Itegeko ryasinywe byaciye mu nteko ishinga amategeko yaryemeye, bakabona hariho signature ya Perezida Paul Kagame na Premier Ministre. Mwibuke ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa 10 muri 1990 niyo tariki FPR Inkotanyi yatereyeho u Rwanda ivuye muri Uganda. Ubwo rero ni ukuvuga ko bahamya ko uwo munsi batera icyo gitero ni nacyo cyatangiye Jenoside. Icyo tuzi nuko FPR Inkotanyi yateye u Rwanda iturutse muri Uganda, ikaza ikica abari barinze umupaka w'u Rwanda, ikica n'abaturage bamwe na bamwe muri ako karere, ariko ntabwo Jenoside y'Abatutsi yigeze iba kuva kuri iyo tariki nk'uko babihamya. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, perezida wa Ibuka Bose Rengera Bose, twanabajije ku kibazo cyo kumenya ingaruka zaterwa no kuba bo babona ko ari amatariki cyangwa bimwe mu bivugwa muri ariya mategeko bihabanye n'ukuri. Ingaruka zaba zirimo n'izihe? Icyambere nuko ari ikinyoma gikomeye kigomba kwamaganwa n'abanyarwanda bose. Abanyarwanda baba Abahutu, b'Abatutsi, b'Abatwa, nubwo bamwe basigaye bahakana ngo nta moko abaho, bose twese twari dukwiye kwamagana iyo ngeso yo kubeshya abanyarwanda, gutekinika amateka yacu, kuyacurikiranya bafite inyungu twe tutazi cyangwa dushobora gutekereza tukazivumbura buhoro buhoro. Inyungu ya mbere dukeka kandi twabajije tugasanga ko bishobora kuba ari byo, nuko FPR ishaka kwiyambika umwenda wo kuvuga ko yateye u Rwanda ije guhagarika Jenoside yari yatangiye. Iyo tariki bakaba batarayitoranyirije ku busa, bavuga bati twateye ku itariki ya mbere y'ukwa 10 reka duhamye noneho ko twari tuje guhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi, nibwo tuzabona uburyo bworoshye bwo guhamya ko ari twe twayihagaritse. Ibyo sibyo, ni ikinyoma gikomeye. Abanyarwanda bose, yewe n'abana bari bataravuka babibwiwe n'ababyeyi babo, abari bakiri impinja barabimenye. Abatutsi biciwe abavandimwe babo, Abatutsi biciwe ababyeyi, natwe twese turabizi ko iyo tariki atari itariki yatangiyeho Jenoside yakorewe Abatutsi. Ikindi rero nuko ubuyobozi bwa FPR Inkotanyi kuva na mbere hose bakomeje kujya buvuga ko n'abasirikari b'Inkotanyi bapfiriye mu ntambara barwana na FARG, igisirikare cy'u Rwanda,
icyo bamwe bita icya Habyarimana ariko cyari igisirikari cy'u Rwanda. FPR yakunze kujya ivuga ko yifuza ko nabo imiryango yabo ifashwa nk'abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe abatutsi, ko nabo bagomba gufashwa kubera ko ngo barwaniraga kubohoza u Rwanda no kubohoza abatutsi. Ibyo rero nabyo ntabwo tugomba kubyemera. Barateye, bari abasirikari, ntabwo babaye victime ba jenoside. Icyo ni ikinyoma gikomeye barashaka gusa kuvanamo inyungu zishingiye ku kinyoma kandi inyungu zidasobanutse na busa. Bikaba byagabanya ibyo abarokotse jenoside bashoboraga kubona byo kubahumuriza, byo kubafata mu mugongo, ahubwo bigahabwa abasirikari bitwa ko bari baje guhagarika iyo jenoside muri 1990. Ikindi muzi ko FPR inkotanyi yakunze kujya ivuga ngo jenoside yateguwe na Perezida Habyarimana, jenoside yakozwe n'ingoma ya Perezida Habyarimana, kandi twese tuzi ko ku itariki ya 7 bavuga ko jenoside yari yatangiye y'ukwezi kwa 1994 Perezida yari yaraye yishwe. Perezida Habyarimana nyakwigendera, bakaba rero barasanze icyo kintu nta bucyemera. None bakavuga bati niba jenoside tuvuze ko yatangiye ku itariki ya 1 y'ukwezi kwa 10 1990, nta wundi wategekaga u Rwanda ni Perezida Habyarimana, bityo rero akaba ari we wakoze iyo jenoside. Bakongeraho ndetse ko n'abari mu butegetsi bwa Habyarimana bose akazi baba bari bafite bose, kuba kuba ministre ukamanuka ukajya mu bari mu ishyaka rya MRND, ukajya mu bari abafonctionnaire, icyo gihe bose ko bari muri jenoside, bakoraga jenoside. Nurumva ko icyo gihe byaba bisobanuye ko abo bose imitungo yabo yafashwe, ukuntu babambuye amazu n'ibindi byose byaba bifite ishingiro. Ikindi gikomeye nuko niba twemeye ko iyo jenoside yatangiye ku itariki ya 1 y'ukwezi kwa 10 1990, byaba bivuga ko FPR yo yaba ifitiye igisobanuro abantu bose yagiye itsembatsemba hirya no hino mu gihugu. Byaba bivuze ko FPR abo yishe yabishe kuko bari abagome, bari interahamwe, barabicanyi, barimo bakora jenoside yakorerwaga abatutsi nk'uko babihamya. Urumva rero ko icyo gihe baba bihanaguyeho icyaha, baba barishe nta bugome bafite, ahubwo barimo bakiza abatutsi bakorerwaga jenoside. Byaba bisobanuye ko abaturage bo muri Byumba bishwe ibihumbi n'ibihumbi, abaturage bo mu Ruhengeri, abanyarwanda b'amoko yose bagiye bapfira za Kibungo n'ahandi, FPR yabishe ishaka kubabuza gukora jenoside yakorerwaga abatutsi muri icyo gihe. Nyamara twese tuzi ko nta jenoside yari ihari. Jenoside bisubiremo, umuryango nyoboye wa Ibuka Bose Rengera Bose n'abanyarwanda bose turabizi, ntabwo ari Ibuka Bose gusa. Yatangiye nyuma yaho Perezida Habyarimana yiciwe, abantu batubahirizaga amategeko bagafata imipanga, bagafata imbunda, bagatangira kwica abaturanyi babo. Tubisubiremo kandi FPR mbere y'iyo jenoside muri 1994 tuvuga, igihe jenoside yabaga nanone na nyuma yaho, FPR nayo yakomeza kurimarima no kwica abanyarwanda bo mu bwoko bw'Abahutu bwa cyane, ariko bicaga n'abatutsi benshi. Aho rero niho tuvuga tuti FPR koko yatanze abatutsi ho ibitambo. Icyo nacyo ni ikirego bashaka gukwepa nyine, kugira ngo niba bahamije ko jenoside yatangiye muri 1990, nta waba gifite igisobanuro cy'uko yaba yarateguye kwica Perezida Habyarimana muri 1994, ko yaba yaratanze abatutsi ho bitambo, kandi ahubwo yitwa ko yaba yaraje kubarokora iyo jenoside bakorerwaga. Ingingo za ngombwa zisobanura icyo kinyoma mbese cy'impimbano gikomeye cyane ariko gishingiyeho ingoma ya FPR inkotanyi, ni ukugira gusa ngo biyambike imyenda yera, kandi mu by'ukuri bajejeta amaraso. Twagezagira ikiganiro rwose gifatika, tukabiganira, tukabiva mu mvuno n'imvano, noneho tukareba ingaruka zabyo
ku buryo burambuye. Twumvaga ambasaderi Jean Marie Ndagijimana, perezida wa Ibuka Bose Rengera Bose. Turagushimiye.